Imirwano tuyumvaga hariya mu mashamba ya kiriya kirunga bari kurasanira iyo. No mu minsi ishize zitarenze nk'itatu abari kurwanira turi kumva amasasu, ariko ndatwewe nda mpungenge, nda n'utugeraho, nda n'icyo tugeraho. Oya, turakoraga tukumva nyine biri guturika hahirya ku Kabuhanga, ariko noneho nta kibazo, turakora. Biba biturika ku kigero kingana gute, muzehe? Biraturikaga cyane, biraturikaga cyane. Abanyamutima, abantu bafite umutima mukeya bakaba boshaka kugenda. Ahangaha umutekano ingabo z'u Rwanda ziwurinze neza cyane rwose. Natwe turi abaturage, dukora amarondo ku buryo usanga ibintu biri kugenda neza. Ko dufite umutekano, inzego z'umutekano baturindira umutekano mu buryo bugaragara pe. Niyo byaba biri guturika hakurya muri Kongo, abaturage baturiye Busasamana twumva rwose dufite umutekano, dutuje kandi turakora tukumva nta kibazo dufite kubera ko turinzwe n'ingabo z'igihugu. Amasasu garavugaga tukagumva cyane. Hanyuma muri iyi minsi n'ubundi intambara zaberaga hafi hano mu kibaya na za Kibumba, mwabonaga ibisasu biremereye? Wenda tubirebaga amaso ku maso, ahubwo ni ukubyumva ku matwi, ni ukubyumvisha amatwi, ariko tugaterera iyo kuko biba bitureba. Ingabo z'u Rwanda turazishima cyane kubera ko tuba tubizeye cyane, tuba tuzi isaha ku isaha ko ntacyo duhungabanya. Kongo buno iyi saa tuvugana rero noneho twe tubyumva biri muri Kongo, ariko twe batwemeye ko kugira ngo wambuke umupaka bitemewe. Ni ibiki muba mwumva? Amasasu. Mwumva amasasu ku kigero kingana gute? Tuyumva nguko isaha n'isaha, nguko naho turi hamwe guca bakumva garashe, tukumva ari gucakirana muri Kongo, ariko ndo twamenya amakuru twamarangiza tukamenya ngo turi hano, ko twamenya abarwanaga ni abande, ni abahe. Ubu uheruka kumva amasasu ryari? Musibone ejo bundi. Yego, hanyuma ntabwo bibabuza gukora imirimo yanyu wenda ngo mube mwagira ubwoba? Ntabwo twagira ubwoba kubera tutaturukira mu Rwanda, tubimenya nguko tunabyumva mu Rwanda, tubyumva muri Kongo, kandi byagira mu Rwanda ngo tubyumve nguko twagira ubwoba. Imirimo tunafite tunayikora nguko tunakora. Hari ababyumva rero bakavuga bati buriya abaturage baragowe, bakanagira ubwoba, bakabahangayikira. Ni iki mwababwira nk'abantu mutuye hano kandi mwemeza ko mutekanye? Ikintu batwiyamye ni ukugira ngo tutagira ubwoba, kandi u Rwanda rufite umutekano nk'uko busanzuye. Batwiyamye kugira ngo twebwe tutinjira mu bintu tutazi, kwambuka ngo byemewe mu mupaka, ni ukuba no tukareba ibiki ibyambuka n'ibigenda. Muba murinzwe gute? Turinzwe neza, umutekano ni wose ku byo wabivuga byose. Oya, turakoraga tukumva nyine biri guturika hahirya ku Kabuhanga, ariko noneho nta kibazo, turakora. Biba biturika ku kigero kingana gute, muzehe? Biraturikaga cyane, biraturikaga cyane. Abanyamutima, abantu bafite umutima mukeya bakaba boshaka kugenda. Turi kuzishima ko ziducungiye umutekano kabisa, natwe turi abaturage kandi natwe turawucunga kuko ntabwo dushaka kwagira utumeneramo. Yego. Gute rero muri kubikora gute? Gukora amarondo no kureba mbega ubutazi ukamenya ati uyu muntu ntabwo mubona gino. Yego. Ukaba wamubaza ati si uva he uje he? Ahangaha umutekano ingabo z'u Rwanda ziwurinze neza cyane rwose. Natwe turi abaturage, dukora amarondo ku buryo usanga ibintu biri kugenda neza. Ubundi se hano hakurya iyo barwana muba mwumva urusaku rw'amasasu ku kihe kigero? Muba mwumva bimeze bite? Turabyumvaga cyane, ariko bitewe n'uko tuba twizeye ingabo zacu z'u Rwanda, tuba tuzi ko ziri kurinda umutekano, nta kibazo. Mubyumva gute ku kihe kigero? Garaturika cyane cyane rwose, ku buryo tubyumvaga tukagira ubwoba, ariko tukavuga ko ingabo z'u Rwanda ziturindiye umutekano. Mubyumvira kure? Hari ibyo mwumva biri hafi? Wahafasha abantu kumva ishusho. Tubyumvaga biri kure, ariko kubera urusaku rwabyo tukabyumva turi kugira ngo gari hafi. Twagira ubwoba, ingabo z'u Rwanda zikatubwira ngo ntimugire ubwoba, biri kure, biri kure. Ese ubu nta bishobora guturika ku buryo bituma mudakora imirimo yanyu y'igihe kirambye, ni ukuvuga nko kubaka, gukora bizinesi z'igihe kirekire, kubera guhangayika muti bishinaha bishobora kutagenda neza? Oya, kubera tuba twizeye ingabo zacu z'u Rwanda, tubikora twizeye ko ziducungiye umutekano, nta kibazo kabisa. Reka tu Bo turashimira cyane inzego z'umutekano, cyane RDF, kuko nubwo yego iyo uturanye n'umuntu akaza guhisha inzu, nawe bikugiraho ingaruka. Ariko turashimira RDF cyane ko dufite umutekano, inzego z'umutekano baturindira umutekano mu buryo bugaragara pe. Niyo byaba biri guturika hakurya muri Kongo, abaturage baturiye Busasamana twumva rwose dufite umutekano, dutuje, kandi turakora tukumva nta kibazo dufite kubera ko turinzwe n'ingabo z'igihugu. Bo imirwano tuyumvaga hariya mu mashamba ya kiriya kirunga bari kurasanira iyo. No mu minsi ishize zitarenze nk'itatu abari kurwanira turi kumva amasasu, ariko ndatwewe nda mpungenge, nda n'utugeraho, nda n'icyo tugeraho. Nta mpungenge. Nda mpungenge dufite rwose. Impungenge dufite twewe ni inzara, ni imikorere mike. Iyi nzara rero iterwa no kubura icyo twakora. Buriya twewe mu mibereho yacu twagiraga, twambukiranyaga umupaka, tukagenda tukagaruka, tugacuruza, tugahahirana, ariko bitewe n'umutekano muke imipaka yarafunzwe. Buno ntabwo dushobora kugenda. Buriya ntacyo twaburaga turi kwambuka, turi kurema mu masoko ga Kongo, nabo bakaza kurema ino, ariko bitewe n'umutekano muke n'ibibazo bihari umupaka gwarafunzwe. Buriya nda mikorere yacu, imikorere yabaga ari iyo kwambukiranya imipaka gusa. Ubu mutunzwe n'iki rero? Bo abafite uburyo bwo gucuruza nk'imyaka baracuruza, abatabufite, abari batunzwe no gushakisha, turiho nabi. Byo turiho nabi, ni ukubaho tukarya imboga.